Hello, mumeze mute? Ndabasuhuje abantu bose mukomeje gukurikira channel ya Jose Official TV, cyane cyane abantu bakomeje gukora subscribe, ndabasuhuje kandi ndabashimiye. Tugiye gukora jus y'igisheke na tangawizi n'iri ronji mureba hano. Mbere ya byose rero n'ikirahure cy'amazi. Mbere ya byose rero tugiye kubanza dutangire turonga ibintu tugiye gukoresha. Mbere ya byose, mbere yo gukora jus urabanza ukaronga ibikoresho byawe. Igisheke cyacu nacyo turacyoza neza neza tukagikuraho umwanda. Tubanze duhate igisheke cyacu, nitumara kugihata duhate n'ibindi. Dukate ibisheke byacu. Igisheke twamaze kugikata rero, tugiye kugishyira muri blender dushyiremo na tangawizi. Ariko ndagira ngo mbibutse ko igisheke ari igihingwa cyiza cyane gifasha mu kurinda indwara zitandukanye, harimo diyabete, harimo indwara z'umutima. Nubwo gifite isukari nyinshi ariko kirwanya indwara, cyoroshya digestion, igogora, ushobora kuba wakiriye kikakurinda constipation. Igisheke ni cyiza cyane, kirafasha, gifite imimaro myinshi cyane, kirimo potassium, kirimo magnesium, kirimo imyunyu itandukanye, kirimo amavitamine atandukanye yagufasha kwirinda indwara. Kurya igisheke gatatu mu cyumweru byakurinda indwara zitandukanye. Mwitabire kurya igisheke. Reka rero igisheke cyacu tugishyire muri blender. Nkoresheje ingingo imwe bitewe n'uko ngiye nkeneye ikirahure kimwe cyonyine. Reka dufate tangawizi mo dutoya. Tangawize ikungahaye cyane cyane mu kwirukana imyanda mu mubiri. Mujye muyikoresha kenshi, irafasha. Tangawizi tuzishyize muri blender. Noneho reka dusukemo amazi. Ikirahure cy'amazi kirahagije. Noneho rero tugiye gusya ibintu byacu nk'uko twamaze kubishyira muri blender. Ibintu byacu byanoze, biranahumuramo agatangawizi. Reka tuyungurure. Reka ibintu byacu. Turayungurura gahoro gahoro mpaka jus yacu ivuyemo. Kuvuga ngo ni jus iba iri concentre iryoshye, nta sukari twongeyemo, ibintu biri naturere gusa. Iyi jus rero ifasha kunanuka igice cy'inda cyane cyane, yirukana imyanda mu mubiri, ubundi inda ikagabanyuka. Tunyujije mu kayunguruzo kandi gatoya kugira ngo utuntu twose twaba twatakayemo tuvemo. Okay. Kata ironji ryacu naryo turishyiremo. Kuvuga ngo ironji turarikamura mpaka rigiyemo umutobe waryo. Jus yacu rero yatunganye nuko imeze, ariko mvange kugira ngo umutobe w'amaronji wivange n'igisheke cyacu. Igisheke rero kirabonetse, Mukomeze mukande subscribe, mukomeze mukande like, mukomeze mukande share, mukande comment. Murabibona ko dukoze akajus keza cyane karyoshye kandi kuzuye intungamubiri. Naho ubutaha rero, mukomeze mukunde ibintu byacu kandi mujye mureba videwo yose irangire, ndabibasabye. Mugire umunsi mwiza, ndabakunda cyane, mbasabiye amahoro n'umugisha bituruka ku Mana. Naho ubutaha, mukomeze mukunde videwo zacu, murakoze cyane.